magambo ya namatiko umunsi uzajyumva ushaka kuvugana nanjye uzagenda ijya witoza amagambo ushaka kumbwira ngo nisi mikirajya kwa makuzi mana gwatu yarazi kifiriti icyari cyo ntiyarazi nyama icyari cyo none icyari kunyituke akazi nyine kugushimuta ndahizi rwose mabuje ubwo icyo ushaka ngiyewe ukaba kubita ukabatoteza mbega ukabakomeretsa ku buryo bavugaho imitungo ya data bayishye ndavuze ngo haguruka kiravuba se se boss kanzi cyangwa ngire ngo hamagarize police kuvaje mu police cyane rwose nge rero ndacyafite ubushobozi bwo kurinda sibyo we ntaguza ejo hawe hazaza wundi so ubona ari wowe nashiri wange ufite agaciro kanini kuri nje ni imwe iri hehe uramutse koze ikosa sibyo ngira sasa ano mwakize imitungo mwabariye musaza wanje kurengana ni wowe wasanga ari nawe ihagarariye we ko manyoko ako fiki kirage bosa bosa arancitse yenda cyane ngegera kwa kuya kuja we kase haguruka gahambira kuja haguruka gashutse Ibyo bibazo nahuye nabyo kuri iyo minsi ishize ubu urebe ntabwo ndiho pe merewe nabi none se buriya ngabo ari ntushobora gusanga baramenye yuko ari wowe ushobora kuba waricishije iwabo indi se baba barabibwiwe nandi icya mbere cyo aba bana nta kintu kimwe uriya mukobwa azi rwose cyangwa bikunda hari ikintu bazi nk'abakozi ubu rero sindamenya ukuntu ndi bubigenze pe kuko nanjye ubu ngubu biba byandenze reka nkubwire ahangana aba nkubeshye pe ngiye kukubwira ngo uriya mukobwa hari ikintu azi jori nta kintu na kimwe abiziho umuntu uzi ufite amakuru makeya ni mushiki wanjye uriya mukobwa uratubana ariko nawe naramwihanangirije nta kintu na kimwe ashobora kubwira jori niyo mpamvu rero ntari kwemeza ko ibi bintu byaturutse kuri uyu nguyu ahubwo ikintu ngiye gukora njyewe ngiye kwikorera iperereza ku giti cyanjye menye ukuntu biriya bibazo byaje kugenda kuri kugira ngere kwa ba rwego rwo gufatwa nka kurushwa ingana bambaza imitungo icyo kintu ngiye gukora ni iperereza ibyo ngibyo ngiye kubikurikirana hasi hejuru ariko ngo abo bikurikirane neza kino kigabura cyeze iki niyo gato n'inshuti yanjye nishuti yawe ejo bundi yaje hano ndamubwira ngo ntabwo hari yashaka kumfata ku ngufu njyewe none se ndakubeshye nibyo cyangwa si byo arambeshyera ngo abarambeshye nabonauri kubona jori yakubeshyera ibyo ntabwo nakubeshya yaje arakubura ndamubwira ngo ntabwo hari yashaka kumfata ku ngufu ngo abarambeshye nabo ntabwo haje se naraje kuki utigeze ubimbwira kuki utabanje ngo urampamagare ngo abarambeshye nabyo nakoze reka nkubwire reka nkubwire kuva uyu munsi inkure mu nshuti zawe umva nkumva se ndakubwiye ngo ceceka kuva uyu munota kuva n'iyi saha mu nshuti zawe nkuramo wabyumvishe kandi reka ikindi umuryango wakuzanye wabonye mbare kabiri urenze mu rugo rwanjye arambeshyera haguruka se nta magambo nyine haguruka se gira vuba Ndihumura sibyo urose mu nzore ba nk'umuntu uzanye mu nzu umeze kuri bashaka gufata abantu ku ngufu ntabwo nari mbizi ntabwo nari mbizi pe urose wajya ugenda n'abantu bazi ngo rero ko ntabwo azongera kugaruka sibyo humura pe se bro ngo bimeze bite shansa ese mwarasigaye gukora akahe kazi ntabwo nakakubwira kubera iki se
Ese mwana ubikaye ejo bundi bambwiye ngo mwashimusa abantu byagenze gute? Cyane ne twarabasimuse. Baremba twashimuse Bosco na Marie ajye subaza. Cyane twarabashimuse rero Bosco anyihera ruswa. Ane Bosco banza bumenye banza ari mpamvu yarirukanye. Ubwo koko niko kazi ukora. None se ubundi umbwije ukuri nk'umuntu tuvugana nk'umuvandimwe. Ako kazi niko n'ubundi musanzwe mukora. Aka kazi kabuzima n'ubwo. Uri gushaka ikindi wakora. Reba nk'imyaka umunara yicaye ngo yarangije kwiga none sinari gukora. Si ubundi nkawe kuko. None se ubundi uruzi? Se nyine urumva n'uruzi. None se ubwo mugura bigenze gute? Cyangwa nanjye ngiye gushaka icyo gukora. Kuna dufaranga y'amayitura tubu. Nasi urumva ibyo bintu ari iby'agaciro ku buryo gushimuta abantu ugahemuka bigezeho ngo ari karabuze mana. Mbese amafaranga ari mu buhemu yo akumariye ikigungu. Nasubana nari gukora iki kubona akazi kabuze. Nasubana nari gukora iki. Ari gushaka ikigungu. Banzure nk'imyaka umuntu aba amaze ngo yarangije kwiga ukicara. Amafaranga ni ubuhemu nta kintu aba amaze. Byihoro bya bose birarinda. Duhuze urufito y'amaye. Cyokora amahirwe masa. Amahirwe masa. Ashaka urakoze ahubwo. Ayatari mama, akazi ni ayatari. Abagabo bameze kuri.
Бусы, он даже не кричит на лапдеза. Сама уже. Хотя нет.
Genda murindiriye nawe ni ufite courage te agatebe twice. Mugomba gukora ibishoboka byose. Amafaranga yanjye miliyoni 10 mwariye muzigarura. Umva. Ngiye kugenda. Ariko ujye kubwira boss wawe ko naje kumushaka nitubone ni mubone tuzaba. Ningira amahirwe nkamubona ndamukubwira nari bimabusha. Ciao. Nimwebwe kuko nimwebwe munshinzwe nimwebwe nubwo mbashinzwe nanjye ku ifaranga ariko namwe muranshinzwe ariko mwarame mu kivure ah asira mvura mwe tosi yaroho mbiwazanyaga jirane kiragi gigo ryubwo se kuki batekeze kinyuma y'ibyo bo akindi kintu ntekereza ndumva kubera ko ngiye ntago najya kumusaba imbabazi uriya mu karitasi Iko twamuririye amafaranga. None sukene ngengo abari ngiye uje kumusaba imbabazi. Ngiye nsaba imbabazi umukobwa. Kareka. Barakubeshye. Ngiye wakariye ntago nagasaba imbabazi rero kuntu karesha cyangwa gaturanye n'ubutaka. Kareka. Afite ubumuga bw'ubugufi. Nta kintu twavuga n'uriye. Nubwo nanjye mfite ubumuga bw'ubunini. Ako ntacyo twavuga ngo si yaza mbaza iki. Kariya ngenza bagakobwa kareze kuri imbabazi. None batekereza iki? Tekereza iki? Ufite intwaro aho ngaho ngo umpereze. Ok. Twigendere tujye kuri wa muntu. Ok. Jari uguri ifata neza ukabeshya umuntu neza ahibereye ntasoni Ese buri narakubeshye Jari kubeshya ni cyane ntabwo ibintu wakoze ari byiza buri Nase nakoze iki Jari cyangwa nakugiriye impuhwe ngushiramo nini ya Ugiteye nabi Uko narinzwe uteye kuri Nago ntaye nabi ari Nisura wajyango wagira ngo unteranye na nyikuru Nase naramubeye ntabwo nakubeshye ari Kwese ni cyahinduka iyo mico ufite ntagari umukobwa w'umunyarwanda kazivure Nahinduka gute so nasuruga nahinduka gute None subira ari ufite gando kunanukanya n'ikoroma Nago nabatoranyije nanubwo nta sinzi impamvu uvuga gute None subira kwa dutaranyije wungutse iki Naraba ntago nabateranyije ahubwo naratumye muganira Nase se mwaganira Kwese ni cyanagari byiza je Ibyo navuze n'ukuri ubwo se ubundi urimo uranyigisha wabaye umwarimu wabaye Sinkwigisha ariko hinduka jari kubese ni cyahinduka ntago ari byiza ntago biba biri umukobwa w'umunyarwanda kazi muzi sibyo ntago ari byiza vuba umva buriya se naraba ntago nakubeshye buriya da ya ntago ari byiza hinduka ntago ari byiza